Kuri bebe. Pe, uhora unangaza, unshimisha, ariko uyu munsi pe byari byiza cyane. Sure? Of course, baby. Baby, reka nkubwire ibintu nkorera. Nta wundi mukobwa nigeze mbona uri iyi si. Urukundo mukunda, sinzi niba hari n'undi muntu narukunda. Yeah. I like it. Undi iyo wishimye. Yego bebe, nkubwire, sibyo? Nta wundi muntu ngira mu buzima bwanjye ndamubwiye ngo ndamuha urukundo, ngo ndagute. Ni wowe wenyine narakwihariye, yes. Wibeshya. No, I'm not lying. Niko ndagukunda cyane kandi uranyura, uranshimisha. Nta mpamvu abandi nabashaka yigise. So babe, this why nyine ngukunda. Oh baby, birande. Ariko se Mana yanjye koko, uyu mwana wanjye yahinduwe n'iki? Uyu mwana ko yumvaga nkamubwira kumva isheri, na koko ubu ngubu ari hehe? Nsigaye mfura ibyenda njyenyine, akora ibintu njyenyine, imbuga ni umwanda gusa. Ese koko nzagire gute? Abana b'iki gihe ko bananiranye! Imana ni ukumurengera ikamuhindura, naho ubundi birakaze. Ese uyu muruho nzawukizwa n'iki? Uyu mwana umwe nabyaye koko ananire? Ariko ngiye kubifatira icyemezo, nkurikirane neza, menye umuntu uri kundarurira umwana. Nimenya umuntu uri kundarurira umwana, ibi bintu bishobora kuzajya mu buryo. Ewe, reka ntegure umuceri mutekere, wabona ahantu hari amerewe nabi n'inzara yamwishe. Wa mugani, ntawanga umwana yabyaye. Hello? Sha, uretse gato nibyo mu kazi, ngiye gufata agafanta. Turavugana mu kanya, nta kibazo. Sawa, turasubira, nta kibazo. Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see. Whoa, it's taking over, damn, no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be alone. Mwiriwe neza. Ah, mwiriwe neza. Ah, amakuru se? Meza. Twabakiriza iki? Dufite konyage ku byo kunywa, dufite konyage, dufite juice, fanta. Ku byo kurya dufite inkoko, urukwavu n'akabenzi na burushete. Twabakiriza iki? Ah, sorry gato, none se muzamiye abana? Arahari, ariko yari ari kwakira abandi bakiriya. Twabafasha? Ah, se ko mbaga nshaka kuza kunyakira, byakunda? Waretse se tukakwakira, ko yari arimo arafasha abandi bakiriya hano? No, ndamushaka basi. Mbere azanyakira, mbaga nshaka ayakira. Ntacyo, reka turebe ko aboneka aza kwakira. Murakoze cyane mwese. Nawe murakoze. Ni karibu. Murakoze cyane. Murakoze. Ni meza. Ni iki se hano? Hari fanta, hari Jameson, hari Smirnoff, hari Bazoka na konyage. Genda wowe, nyaka insangano kandi nyine, ariko unzanire si ukazi se? Yego. Sawa, urakoze cyane. None se bimeze ute? Sawa, nta kibazo. None serious? Ayi, ariko aradukumbura. Apeti. Urakoze cyane. None se wamakaye tukavugana ko mba mushaka? Ntabwo nakubwiye ko tuba tuvugana nyuma y'akazi? Wagiye umbabara koko kandi ushaka akazi k'abandi gapfe. No, ntabwo wakumye bagukeneye basi. Ese uragira ngo bazanyirukane? Ntabwo bakwirukana, ariko nshaka iminota mike cyane, ntabwo ari myinshi. Ok, nizere ko ubwo umbonye noneho uruhutse, nta kibazo ufite, sibyo? No, basi iminota nk'ibiri gusa tuvugane kuko ndagukeneye, sibyo? Ngaho mbwira kandi ntutinde batanyirukana. Ntabwo bakwirukana. Niya rero, ikintu cyari kinzanye, ndababwiye ko basi naragukunze, naragukunze pe, kandi mba numva ko umpaye umwanya nagukunda, ntabwo wakigera wicuza mu buzima, sibyo? Sha, ibyo nibyo byari bikuzanye? Cyane rwose. Ok Jacques, nimba ari byo byari bikuzanye nta kibazo, kuko wamaze igihe ubitekerezaho, nanjye bigiye ngende mbitekerezeho, ubwo nzagusubiza nyuma. Ahubwo reka nsubire mu kazi. Ya, nizere ko rero kandi uzansubiza neza rwose. No exposure, I just wanna be a loner. Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving. Baby, Oui, chérie. I have a surprise for you. What's the surprise? Ugira amatsiko ubu ngubu. Tell me. Umva, ngaho banza tukane twicaye neza, ndikumva ntacu ukuboko. Baby, huma amaso. What? Huma amaso nze nkwambike impeta ubibone. Ah. Okay. Ndakubeshya. Baby, come on. No. Wabinkora, ntabwo Oya, wambeshya. ndakubwira. Okay, ngaho mbwira. Kugira amatsiko, uzi ko ndi kuyabona aha ngaha mu maso, nkabona nkayabona ano yose ari amatsiko. Chérie, ni wowe ngira amatsiko wenyine. Sure. Baby, close your eyes. Yeah. Baby, Oui, chérie. let's go. Nabuze imihango. Baby, si ibintu bisanzwe, si ibyo ngibyo. Ntibisanzwe kubura imihango. Baby, ni ibintu bikaze se tujya kwa muganga? Baby, nta ibintu bisanzwe. Baby, si unkunda? Baby, ntabwo wakagombye kuba uri kubishidikanya ko nkukunda. Sure. Twite. Dufite umubebe. Baby, What? dufite umubebe. Ubu noneho tugiye kuba batatu. Baby, ndagutwitiye abana. What? Tugiye kuba batatu, ujya urara hano, njyewe na baby. Tuba umuryango. Baby, Lucas. What? njyewe Lucas nateye inda Isherine. Lucas. Wishimiye ko ngutwitiye? Baby, reka nkubwire, sibyo? No. Tujya tujokinga ibintu byinshi cyane, ariko ibi ntabwo biri mu joke. Na Lucas ntabwo wabinkora, ariko nizeye kuri kuburaga. I can't believe. Urwo ni rwo rukundo wansezeranyije. Baby, come Baby, on. urukundo gute? Baby, come on. Ndagukunda. Baby, usibye no kuvuga ibyo ngibyo, njye ntabwo mbyara. Iwacu nta muntu ujya ubyara. Jesus Christ. Baby. Oh, ah, no, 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 no. Ariko nizere kuri gukina, kuko ntabwo nshaka kubyegereza umutima, ntabwo nshaka kubyiyumvisha. Isherine, uracyari gusobanura ko njye naguteye inda? Lucas, inda yaba ari iyande? Kubizwa rero umukungu nkunda, kubizwa nakwihaye wese, inda yaba ari iyande? Lucas, please. Isherine, Lucas, reka come on. Ndakwinginze. Please, please, baby. Umva. Lucas, ntabwo nabyizera, please. Luka, oya. Ntabwo wantererana. Isherine, Ndakwinginze. Isherine. Inzira yakuzanye si uyizi. Luka, urabizi niwe muhungu wenyine nakunze. Oh. Ntabwo wabinka, baby. I beg. Isherine. Luka, oya, ntago wandeka. Umva. Luka, ntago wansiga, please. Ntabwo nshaka kubyegereza umutima ndakunda kuko icyo abantu bose bahindutse koko. Luka, sinzi. I can't believe. Ntabwo mbishaka, Luka, ntabwo nshaka kubyegereza umutima wanjye, nakwingira. Isherina, usibye no kuba nakubwiye ko njye natera inda nkabyara, Oya, Luka, oya. no mu muryango w'iwacu nta muntu ujya ubyara. Luka, Kwanza oya. ngwino hano. Luka, ndakwinginze. Mvira ku buriri vuba vuba. Luka, ndakwinginze, Luka, oya. Nsohokera, nsohokera. Ako Luka, Mana nyagasani. Yewe jemu, hari hakiri imyaka myinshi tutabonana ba. Gasana, ni kera cyane, siko duherukana utarajya Dubayi. Yewe, nagezeho magirira n'ibihe byiza. Biragaragara, bro. Nanjye no kubona y'umugore habuze. Reka, ahubwo se ntawe uzanye? Ajya ahora mufite. Ibyo byaranshanze, man. Habuze ubundi gasa ubundi ibintu biryoha bisuguye. Banza unywa akantu, banza unywa. Oya, ndakuzi, n'ibya bindi byawe ntabwo yaragukandagiye. Oya bro, cyokora buriya uri gushira mu biganiro. Gasana, ukuri nabuze umugore. Wabuze umugore? Bose dukundanye, ebana baza ari inyatsi, bishakira amafaranga gusa, nkabahereza bakagenda, ejo hakaza undi nkamuhereza akagenda. Nabuze umugore muzima. Wabuze Ntabwo umugore? ngira inama nkora iki? Ntase urayingira nawe byarakuyobeye. Ahubwo ni amafaranga akoshye ugeze ngo ni ukubura umugore. Ntabwo ari ukubura umugore, ni amafaranga agushuka. Ubu mu bakobwa bose uziranye nabo wabuze umugore? Naramubuze, Gasana, naramubuze. Hari uwo wandangira? Ushaka umeze ute? Uw'umutima muzima ukeneye kubaka. Umutima se ufite Amafaranga ndayafite. Ufite jomeri uzarebamo ibyo? Nicyo kibazo. Jemu, buri gihe ndagusetsa, ni ukuri. Wabuze umugore ufite amafaranga, cyangwa ufite benshi wabuze amahitamo. Buriya rero Gasana, reka nkubwire, amafaranga dufite n'icyubahiro dufite, rimwe na rimwe biba bigoye kubona umugore, kuko biranagoye kubona umukobwa ugukunda by'ukuri ngo unamenye ko ari urukundo cyangwa ari ibintu bimugenza. Amafaranga urabona ndayafite, mfite amazu, mfite amamodoka, cash ndazifite, icyubahiro ndagifite, imitungo ndayifite, ariko ikibazo nabuze urukundo. Ndashaka umukobwa muzima wubaka, ufite gahunda. Nimba hari uwo wandangira waba ukoze. Gasana, urabizi uri inshuti yanjye, gusa naguherukaga kera, imyaka ni myinshi mu nshuti wanjye. Umutekano. Reka nkugire inama, Jemu. Nuko nuko. Urabizi uri inshuti yanjye. Cyane. Twakinanye biye, twakinanye baro za karere. Nta n'uwahemukiye undi kuva Nta kera. n'uwahemukiye undi, kandi twese dufite amafaranga. Yego. Ahubwo reka nkugire inama itari agakecuru. Urakoze cyane. Ese urashaka umukobwa ufite amafaranga nkawe, cyangwa urashaka umukobwa w'umukene wazamura nawe ukabona ko umwizamuriye atagusuzuguye? Reka nkubwire rero, Gasana, nkubwije ukuri, bitewe n'ikibazo mfite n'ukuntu nkeneye umugore, nubwo yazaba nta n'ishuri afite, ariko nkabona ari umukobwa ufite gahunda nzima yo kubaka, nta n'igiceri afite ariko afite urukundo, uwo niwe nshaka. Nawe se nkunda n'umukobwa bwa mbere ati 100,000. Ese ubundi Nkaba ndamuhaye. ka gakobwa twiganaga ko kwa Korode, k'agakara kamwe karekare, Ndakabona. karekare Aho k'imibiri? wikambira ukanguza amafaranga kandi shaka saba baramaze. Nakoze Ahubwo nawe. nawe James nari umugabo. Eh? Nako kaje kuba kanyamugi. Kaje kuba akayayi kaba karara, kandi aya mafaranga atagira uko angana, ni nako kantu katumye mfata umwanzuro ko akayoka mu rugo. Nkamugira inama rero. Yego. Shaka umwana w'imfubyi utagira se, utagira nyina, uwo mwana niwe uzaguha. Aho muzi se ngo mundangire? Rega nabo babaye abayayi, bararorotse. Urabona simaze igihe mu Rwanda, ariko Cyakora Dubai yakuguye neza ba. Nibyo se, ariko mu gihe ngiye kumara inama, reka tuze kubishakira igisubizo twembi, ushakishe nanjye nshakishe, nubwo mu rukundo hatabamo abasherisheri, ariko. Twakemera tukagerageza. Ahubwo buriya Nta njyewe kintu amafaranga yaba akumariye. Yego. Ubu se uramutse upfuye? Ndamubwire, buriya rero ugasanga hari akantu maze iminsi ntekereza, hari agakobwa maze iminsi numva nkunze muri iyi minsi. Ni nkaho ngaharaye. Ariko ugashondeka se ni kagufi. Reka rero mubwire rero, James. Ndakumva, Gasana. Buriya mu rukundo bisaba kwitonda, aho kugira ngo ubabare, uri kubyumva? Yego. Ubabare ufite n'amafaranga, uzane umugore, nimurangiza mujye muri divorce, agabane ku byo atagufashije gushaka, urukumva? Si ubizi ko hari ukugabana mukaringaniza? Cyane, ndabizi. Bya bikamyo byose utuma byose mukabigabana. Niyo mibare. Ya bya bizu byose mukabigabana, kandi nta n'itegura, nta n'ibati yazanye. Yego. Sibyo? Yego. Birasaba rero ngo wowe witonde, uri kunyumva? Witonde nk'umuntu w'umugabo. Iyo myaka ufite, wahoze uvuga ko ukuze, imyaka waba ufite yose ni myinshi, ugomba gufata icyemezo cy'abantu b'abagabo. Yego. Sibyo? Rero uzitonde, urebe uwo umutima wawe ukunze. Ntuzagendere ku mafaranga, ntuzagendere ku bintu ngo ni uwo kwa runaka, ahubwo wowe umutima wawe wakunze, kuko iyo ukunze umuntu akaguhemukira biroroha kumubabarira, uba waramukunze. Ariko iyo uzanye umuntu ngo ni ukubera ngo afite amafaranga, ngo ni ukubera ngo iwabo bakize, akaguhemukira utamukunda, urimo uranyumva? Ndakumva cyane, Gasana. Ako kanya kumubabarira ntabwo wabyihingamo ngo ubibone, sibyo? Rero wowe ugende wicare witonde, kumva n'ubundi irakuza abagore ntiwababuze, ufite nk'iry'itandatu, ariko uzitonde, Bose ubyitondemo. barananiye, Gasana. Sibyo? Yego. Ubyitondemo, uwo umutima wawe uzakugusha, utitaye ku byo afite, utitaye ko nta n'ikintu afite, Yego. ukabona umukunzi nawe ukamubonamo urukundo, sa Sophie. Niyo mpamvu mwemera cyane, Gasana. Ariko ushaka akadivayi kawe nawe kararyohereye. Kameze neza, ubwiyongere n'akanjye. Umbwira simba narakuzaniye Dubayi, uzi ukuntu ziba zigura make. Nta kibazo cya divayi mfite, amafaranga ko nyafite. We, ikibazo mfite ni icy'umugore, ariko ubwo waje kiraza gukemuka. Zirakemuka, nzabyo nta cyakemuka. Naho ibi ngibi se, ibi n'ubundi mba mbinywa njyewe, n'akabati na buriya na firigo iba yuzuye. Byakena ni gukumbuye cyane pe. Warukumbuye cyane? Sure? Yes. Shaje ngukumbuye cyane, haciye iminsi tutabonana. Nora, rero ikintu naguhamagariye nk'umuntu ukana bya hafi na Miya, nshaka kumenya niba Miya ankunda, kandi basi ndagusabye ubinkorere, sibyo? Umfashe rwose, umfashe pe, kuko ndabikeneye cyane. Jack. Karame. Nkubwije ukuri, Miya ntabwo agukunda. Kuki ukomeza kumwihambiraho? Jack, please, urabizi ndagukunda cyane. Jack, wampaye amahirwe tukikundanira. Kubera icyo ukomeza kwihambira kuri kariya gakobwa? Nora, basi nyumva, sinshobora guha isezerano ntazarinda, kuko byari ukubariza umutima. Rero nyumva, ibyo bintu byikuremo kuko ntibishoboka. Jack, ndabyumva, sinshobora kuguhatiriza kunkunda kuko ufite undi ukunda gusura mu. Asema nanjye ko batinze, bagize igihe kibazo. Abantu twavuganye saa 5, none saa 8 zirageze, ce n'est pas possible. Ubwo byumva kabisa. Haunts me so much deeper. And Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see. Whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck under the rug, all my problems that I shove. I got nightmares in my head, I fear thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. Ese ko mbona mutishimye, habaye iki? Njye mfite amatsiko yo kumenya ikintu mwabaye, mumamagaye igitaraganya, habaye iki? Tishu, habaye iki ko mbona Sherine atishimye? Ni iki cyabaye? Ndashaka kukimenya, mumbwire. Nanjye ubwanjye simbizi. Njye yampamagaye ngo tuzane hano, ngo hari ikintu ashaka kutubwira. Ahubwo ubundi natubwire, ni ibiki? Byagenze gute? Sha Meya, Tishu, kimfite naho guhera pe. Naho guhera ntabwo nahabona. Miya, muzi ko ntwite. Ngo wari ubizi? Reka, ntabwo bishoboka. Noneho uzi ikintu kirenze aho ngaho? Uzi boyfriend wanjye yarananyihakanye. Aha. Mumfashe basi nuko tugende neza. Ikintu kinzanye aha ngaha, nimumfashe byibuze mungire inama y'ikintu cyo gukora. Ibaze mama nabibonye. Si ubwo ubundi urumva iwanyu babifata gute? Mama yanyica, mama muramuyobewe. Ese si ibintu bisanzwe kuba umwana w'umukobwa yatwita? Ariko warasa. Uri kubyoroshya. Bisanzwe bitari ubuzima bwe. Atihangane, ni ibintu bisanzwe bibaho. None se ndabigenza gute? Ndabigenza gute? Umva arakubwira ukuntu ugomba kubigenza. Rukasa nyihakane, umusore twakundanye imyaka 4, bishoboka bite? Oya. Tuza, tuza sheri, tuza. Umva nkubwire rero ukuntu ugomba kubigenza, nshuti yanjye. Ngaho mumbwire. Umva nkubwire. Se kandi we ni Mwiyorere. Umva nkubwire ukuntu ugomba kubigenza. Umva, ibyo biroroshye, ni ibintu byoroshye. Umva, ni nk'iki se? Njye ndumva iyo nda wayikuramo, ubundi ubuzima bugakomeza. Siko bimeze ko ntabwo wabyara. Umva, ntabwo wabyara. Tishu, ngo iki? Akuremo inda yica umwana? Ubwo se urumva yabataniye he n'iriya nyamaswa ngo ni Lucas? Rata reka nkubwire, umwana ni umuziranenge, nta kosa yakoze, nta n'uruhare yabigize kugira ngo byose bizemo. Wowe mera ubyara umwana, ubundi ubuzima bukomeze. Njye ndumva nta kintu bitwaye, kandi njyewe nzagufasha uko nzaba nshoboye kose, ariko ntukore iryo kosa. Ariko mwambabariye koko, ntabwo mbyumva. Njyewe niyicira umwana koko? Oya tijweke Miya, none se nimubyara mama we bizagenda bite? Ariko uri kumva ku myaka afite ko ari uwo kubyara? Rumva rata nkubwire, n'ubundi sheri tuza nkubwire, wowe mera. Lukasi ukuntu namukunda, hariwe muhungu umwe namutendeka. Umva nkubwire, si turi inshuti? Njyewe genda wemere iyo nda uyibyare, nzemera nkufashe uko nshoboye kose mu bukene bwanjye. Ariko bitekereza. Ariko uri gutekereza Mama ukuntu iwabo aragira agahinda. Iwabo ntabwo yabakira. Njyewe ndagushakira umuntu, ibyo bintu rwose ndabyitaho, ndabigira ibyanjye. Ntabwo mbyumva, ntabwo mbyumva. Mama yanyica n'ukuri kw'Imana. Ariko se nanone nakora ibyaha bibiri, kwica no gusambana? Oya, umwana wanjye ngomba kumurera. Tishu, ntabwo ari kuguca amazi wenda kubera inama zawe, ariko nanjye ntaratwita niyumvishaga nkawe rwose ko ndamutse ntwite umwana namukuramo, ariko izi saha byanze pe, sinshobora, sinshobora mwana we. Tishu, Lukasi naramwizeye, namuhaye umwanya wanjye wose, imyaka 4 yose dukunda. dukundana, nta wundi muhungu ndajya yifata nkihakane. Ibyo mama yambwira byose kuba byonyine Lucas yanyihakanye, na mama niyo yanyanga, nta kintu nawe nsigaranye n'ubundi ni hahandi. Abahungu ni abagome, ni abagome, ni abagome. Nuko bagenda gusa, bagenda gusa, mama. Abahungu ni abagome, ni abagome, ni abagome gusa. Ariko nanone ngiye kwihangana, umwana wanjye mubyara, icyo bizansaba cyose nzagikora, ariko sinzigere nkuramo umwana wanjye, oya. Sherina. Ma, baje ryari? Nahageze kare, mwana wanjye. Hageze kare. Urananiwe cyane. Ubwo ndi kubona muri iyi minsi, mwana wanjye, unaniwe cyane, byagenze gute? Oya ma, ni ukuri mba ndi kumva umutwe numva n'isereri. Ntugikora akazi, amatelefone ni ukwirirwamo umunsi wose, usigaye usinzira cyane. Mwana wanjye, ntabwo urwaye? Ma, nyine nsigaye numva umutwe uri kurya. Nzanye ibiryo ngo nkugaburire, ndi kubona usigaye utakiyitaho, nta nubwo ukimenya ko washonje. Ma, Karame. Ibi biryo ko ndi kumva biri kunuka? Isherina, kabiri kangahe ibiryo bikunukira? Mama, ni ukuri ntabwo ndi kumva neza. Mwana wa, fata ifoke urye, irya vuba. Ntiwe ntaka ibi biryo, narushye ngo ntabwo urarya. Gira vuba vuba, gira vuba, gira vuba, kandi ubirye ndeba. Uyu mukobwa wanjye menya atwite, afite ikibazo gikomeye cyane, ariko narabivuze ko icyo azanzanira nzagifatisha amaboko yombi. I'm sorry. Ntabwo nabishaka. It's okay, it's okay. Nizere ko umeze neza. Yeah, meze neza nta kibazo. Sawa, umunsi mwiza. Cyangwa murakoze nawe umunsi mwiza. I got nightmares in my head, I fear. Jacques, urabizi neza ko wambwiye ko ushaka ko dukundana. Ya, ndabizi cyane. Ariko hari ikintu kimwe nshaka kukubwira. Kimwe kitagira icya kabiri. Sibyo? Ariko nizere ko ari byiza. Miya, muzi ko ntwite. Ngo? Wari ubizi? Reka ntabwo bishoboka. Noneho uzi ikintu kirenze aho ngaho. Uzi boyfriend wanjye yarananyihakanye. Umva, njyewe Miya ntabwo nakundana nawe. Kubera se iki? N'ikindi gihe ntuzongere kujya uza kundeba ko sinzi type yawe. Hari abakobwa benshi beza muberanye. Njyewe ndeba mubwire neza ariko uri kunyumva. Sinakundana nawe. No, se uretse gato. Ah ah. Ese ni wowe niyanze cyangwa ntabwo ari wowe wahindutse? Kuki wahindutse uri kubera iki? Ese nashinjwa kumva navuze ngo sinakundana nawe. No. Bagaimana we mama? Mama. Bagaimana we mama? Sherina, uratwite? Mwana wanjye narenze ko uzampesha ishema. Koko umwana wanjye w'ikinege urancebeje. Mama ya. Mama Misa, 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 misa. Mama. Oya, agera hirya. Aka kanya. Uhaguruke ugende. Mama mbabarira. Haguruka ugende. Ntukire umwana wanjye. Mama mbabarira. Mama. Lukazi aransize. Mama. Mama we. Lukazi yaransize. None na mama mfite nari nsigaranye kuko. Mama. Nawe uransize kuko. Nawe kumwe nari nsigaranye nari nzi ko ariwe ugiye kungirira impuhwe. Mama Akira. Akira. Ubure. Mama. Ubure. Mama ya. None aha ngaha nkubure. Mama najyaye. Ubure. Mama Uransebeje. najyaye. Ubure. Mama ya. Mama lama. Ma. Mama yansize.